Alo? Bine. Bara mute. A ministri bageze se? Eh. Okay, nanjye ndahagurutse. Eh, nanjye ndahagurutse ndaje. Iminota mike rwose. Eh. Yego. Eh ndi mu rugo. Yaka kanye ndahagurutse. Eh. Eh. Sawa sawa. Zaza! Tuzabagore. Eh, ndahagurutse rwose ntimugira ikibazo. Iminota mike rwose ndamageze. Eh. Wa na kibazo. Eh, ni giribwe musinga. Oya ntacyo. Ntacyo ndaje rwose. Kandi ndabikora neza. Kizere mwangiriye ngomba kucyubahiriza. Regis. Hello? Hey! I'm telling you! Look at my face! Ndimokuza, like I could have killed a lot of people! Naje. Sawa, uretse. Regis. Ndibu kumagazi. Urimura bireba? Wigeze ubona umuntu ujya mu nama. Eh? Yambaye costume agashyiraho inkweto nk'izi ngizi. Sisi bya bazungu boss. Nuno wa kenshi abasirimu no kumwambaye. Cyose muze ni cyane. Ni we wabibonye. Cyangwa rewo. Genza ni inkweto hari. Sirebonye jo mundi. Genza ni inkweto za. Nyamara ibi nibyo bikubereye boss. Nta nuko kugurana. Ibi nibyo byiza. Ni nako gukubita ngo wumve. Ni si boss. Ubu no uhindura urambara iki? Adidas. Wambaye marike zigezweho. Genza ni inkweto nakerewe. Wambara nk'abasirimu kugiye mu nama z'abayobozi ukagenda nawe byibuze wambaye nk'abasirimu. Ubuse wambaye nabi. Mvuze ngo iki? Uravuze ngo ushaka umuhindura inkweto. Genda ubikore uko mbikubwire. Ariko rero ngero ngo ngiye kuzigukuramo. Umenye kare uwo byiteye. I don't want peace. Ninzi gukuramo kambara ibindi bidongo. Genduza n'inkweto hariya. Gira vuba. Send help. Genduza n'inkweto zifunze. Za congo. Za congo. Urumva ntabwo wa congo ugiye mu nama koko. Genduza ne congo. Congo ni ibya cyane mu cyambara congo. Gusa mbara surprise nizo nzira. Kuko ndimo ndatera n'amagambo yose. Soni. Amazi. Alo? Nari nibagiye kohereza amafaranga kugura amazi kutanyibukije. Eh, reka nkohereze nona. Iyi nimero ibaruye honde. Eh. Eh, sawa. Eh, uzordi usi. Eh, reka nkohereze nona. Sawa. Ndaje. Ndimo parankwi. Eh, ndaje. Deshi sigaruka. Rugo baruhambyemo umusazi. Niko, urimo uranyinishangana nawe? Buretse. Regis. Urashaka kuzansaza mu mutwe? Oya boss, naka devo technique ariko abayo ntabwo ariko. Ja kujyana indera hariya bakurebere ko mu mutwe nta kibazo kirimo. Ariko ntabwo kwibeshya ikibazo kimwe byatuma inyanga gutya bigenda. Ntabwo ariko nawe ipanze. Buri munsi uhora unyinishangana nawe. Boss, naka devo technique. Ibi si ibintu uhora usubiramo buri munsi. Kwibeshya ariko ntabwo ariko. Devo technique ihora igaruka buri munsi. Ariko ukwibeshya ku rukweto urumva nagambiriye gukora ikintu kibi boss wanjye koko. Ubu tukongera kunyinisha. Si ntabwo ariko nawe. Oya ndakwiyamye ntabwo ungana nawe. Si byo? Ni wongera nzagukubita kandi uzaba. Ariko ntabwo nzabisubira. Iyo nkubwiye ngo nzanira inkweto ukagenda ukazaniza abagore ubukurikiye ukajya kuzera ibiki ubona nambaye costume nta soni ufite ariko urabizi nawe mba narabyukiye mu kazi kenshi nitorosho no kunama hari igihe ubwonko butuma amaraso yimuka ugasanga ahubwo uvuga ko ubwonko ufite atari buzima waba ufite ubwonko buzima ugakora ibintu nk'ibi ngibi umva ukuntu gahunda iteye byose ubishyire ku murongo neza akantu ku kandi si byo ninsanga utabikoze turaza guserera nimugoroba wabyumvishije? Nabyumvishije boss. Okay. Ndagiye ubwo hano nsange uko masize mu mutekano wa ariko nza kwasanga ikindi isuku uze kuyikora neza. Nta kibazo. Turaryikiza. Ah bo, ugende ufate inyama. What the bill is? What the bill? Agatoki. What the bill?
Je ugende ufata umuceri hariye. Se turoya turyo umuceri kabiri kandi turyo umuceri hano koko. Jesus. Kandi tukarya n'imindi byo byiza by'abakire. Ujya abakire. Mu nama z'abayobozi. Wabihashye se? Wabihashye. Gutura ry'ibihari nakibazo. Umuryi bihari, sibyo? Umuryi bihari uteke neza nsanga umeze neza uhaza. Bamakana kuko nkose kuri botike. Iki kigurikira? Kuki mvugo kamvugiramo? Kuki mvugiramo? Regis. Wino hano garuka. Wino hano garuka. Uyinisha ngana nawe. Bose ariko kanu. Ngana nawe wari. Kigeraho. Ngana nawe. Gukubitwa nabyo biri mu bintu hano. Ngana nawe ngewe. Ngana nawe. Fata vuba. Ukora ibintu byose nkubwiye, sibyo? Wabyumvishije? Yego. Gira vuba tunganya vuba. Namuroga ngo ngabo umukozi ngo aruze umuki. Nge naje kukubitwa. Sai inama rwose. Inama y'atari. Urayibonye? Ubonye ukuntu abantu babiremye ibyuya? Eh byari. Ntabwo byari byoroshye. Ariko uriya mu DJ. Uriya mu DJ wari yishiriye. Urawe ni ikigoryi. Umu DJ Msarinda avuga. Ariko aba DJ bihaye ingeso. Bihaye ingeso. Hari je ujya kugira gutya uga umwe musi agahamagara mu DJ. Nge nibaza impamvu mu DJ akaba yigiriye aho ngaho arimo arinywera amayoga ari mu biki. Kandi ubwo yaje mu biki mu kazi. Mu kazi. Banarangije kumwishyura. Eh? Wakibaza ko uriya mu DJ MC yamuhamagaye inshuro zigera muri eshatu. Noneho umuyobozi ahise ahindukira arandeba. Nanjye ndamureba. Turarebana. Ni ikibazo. Nari nicaranye na Philipita, urumva nawe bari bamutumiye. Nshaka ndamubwira nti se wagiye hariya ukakora kariya kazi. Ntambwe ati se urabona najyaho n'isuti kandi koko ibintu byumvikanaga. Se wowe wajya gukora akazi bataguha. Ndamubwiraga byumvikanaga. Agirereza akazi aba DJ bashoboye. Oya rwose. Hano aba DJ bashoboye turabafite. Eh aba DJ rwose bamutwe. Arashaka guca umuco se? Eh kare uba ni uguca umuco biraza ni uguca umuco. Biriya rero umva biriya ni nkuko umuntu yagenda mu nama y'abaminisitiri akavuga ngo arifuza yuko ngo indirimbo za gakondo zivaho. Hanyuma reka nkubwire. Icyo gihe ushobora kugenda ukajya mu bayobozi ukabibabwira. Yesa. Umukozi wangira. Regis. What is this? Regis. Ubona atari we ngiye. Regis. Genda abona atari we kabisa. Niwe namubonye. Reka nkwereke. Reka mutange mu rugo. Eh okay. Reka nyure hano. We urabona ko ashobora kuba ari mu gakungu. Noneho ngiye mutange mu rugo. Niwe ni wahubwo yasinze. Ngagera yegera rero ibyawe n'abakozi bawe ngo turabire ba nyuma. Sasa. Bite byawe. Byiza gusa. Unyuze he? Njya he? Ntabwo ushyeho hano hepfo? Njyewe? Njyewe ugeze umbura? Unshyeho nzamuka, urimo urazamuka. Niryamye hano, njyewe ugeze umbura? Ariko wabaye gute ndi wakubwiye kujya ubeshya bingana gutyo? Urumva njyewe waba umbonye ukaba utahamagaritse ngo turavugane? Njyewe? Uvuye ahagana ahubwo. Ngira nibiri hano niryamye. Sinakubwiye ngo ntuze kuva hano? Nari ndyamye bose yaba ugize mvanga. Hasi ko mubonye ko nari we kuko inama yatinze. Imirimo nagwaye gukora hano wayikoze? Wo? Ibyo nakubwiye gukora hano wabikoze? Nabikoze nta kintu kimwe kitarangiye. Ehe, uvuye he rero? Nari ndyamye njyewe misenza gukingura. Ukinguye nyine uvuye he? Nkiwe ndi hano mu rugo ntabwo rigeze mvanga. None uwo mbonye ntabwo ari wose? Ni uwundi musa? Ntabwo ari njye rwose. Ni uwundi musa? Ni uwundi ubwo ntabwo ari njye. Reka nkwereke rero. Reka mpamagare iwanyu. Hasi bose ubuze ubwo ujye guhamagara iwacu. Gitondo ubyuke utaha. Ese nkoze iki? Nkoze iki njyewe? Njye urambonye? Ubyuke utaha. Uretse. Uzi ko uvuye mu nama unaniwe bya nyabyo bitari ibintu byo kwitekerezaho na gato. Hano? Biriwe. Umukozi wanyu yananiye. Sinakunaniye gute waretse kumbeshya. Yananiye rwose. Sinakunaniye gute. Ibyo mubwira gukora ntabwo ari byo akora. Mvuga kimwe akumva ikindi. Akunyamara niba ushaka kunyirukana nyirukana neza utambeshya. Ubwo rero mu gitondo ndamwohereza ndamuhemba amafaranga nari mugejejemo. Rwose afate imyenda ye atahe aze mu rugo ngaho. Ubwo impamvu nari mbikubwiye nagira ngo ataza gukatira ahandi hantu mukazi zagira ngo wenda aracyari hano. Sawa. Gusa njyewe ujye usukumbeshya. Ariko urimo urangira umusazi. Wigeze umbona njyewe? Urangira umusazi njyewe? Wigeze umbona tuvugisha ukuri? Njye ntabwo wigeze umbona. Ntabwo nakubonye? Ntabwo wigeze umbona.
Bariho mbanze ngubwire. Wimbekere ntago wigeze umva. Buretse buretse. None se ugiye kurakara ugiye mbanze ngubwire abantu nakoze iki? Mu gitondo wumvise ko mpamagaye papa wawe. Mu gitondo ugomba kubyuka kugira gute uzingutwa ugenda. Yes ngiye nkoze iki aka kaka. Ugomba gutaha. Ugasubira iwanyu mu. Ibikara ntago bisa ntago bise. Nuko ubonye umuntu ngo yigikara ubonye kare ngewe. Niko. Wowe urimo urangira umusazi hano? Ise mugize umusazi gute boss? Ugize umusazi gute? Ibintu byo kumbwira ngo ntaga ngiye ngo Niko. Ibyo nibiki ari kuri murakora mufuka? Ibyo nibiki? Ibyo navuze? Singibi? Singibi byo navuze? Ikibitsyo mu gikoni. Niko sha. Usigaye mu itabi? Ntaga ritabi. Usigaye mu rumogi? Ni brika mu gikoni boss. Sinanwe itabi nkabana nawe gute kandi wowe utabi. Brika mu gikoni? Brika mu gikoni kugira. Wigendana mu biki? Ini kese kugira. Ubu niwe waruvuye ku rumogi? Wowe ntago nyinya nkuru. Waruvuye ku rumogi? Ngize nkoni cyo. Ndakwirukana sha, ndakwirukana. Umaje kumbona amatwi sha. Sibyo? Sibyo sha. Umva mubwire. Urumva? Umaje kunsuzugura wowe? Ariko umaje kunsuzugura. Kunyiyenza gushaka kunyirukana. Burete bure aba bantu abo si babandi bawe mba numva musangira umugi. Nge nawe nkuru umugi ukabutabiza. Ndakwirukana ese wabutabize ko uyu munsi ni wo wanyuma ugomba kubyuka ta sibyo nakoze iki sini kindi bise bibiri tunweshe urumogi cyo gucanisha gaze ariko bise tunweshe urumogi urimo urabyumva niko itujya mu mirimo vuba jya mu mirimo vuba sinongeye kubona iruhande rwanjye isigaye cy'inkuru umogi cyarasaze waje sheri wiriwe neza amakuru neza neza umuhobera meza ariko meze bite urasinziriye wari mu bitotsi ongera umuhobere gatoya mbabarira sha ongera umuhobere mba narushye mba ngira ngo amavunana ashire yego sha wumva se umeze neza akana karimo gukina neza mu nyina amahoro sha nibyo abanzi baganye sha baravuga ngo nago ngo nzabasha kugutera inda none ibintu byaciyemo ari bo bagenzi nuko byagenze bitere sha byagenze neza inama yagenze neza gusa nyine ni bya bindi mu nama urabizi hari gihe haba mutuntu tutagenda neza ariko ni tubaza turi technique twabaye umusi bage abantu uzaba DJ bagiye batinda niki banzu yikeze bo twanzuye byinshi nibirebire kuyako twagiye tuvuga ku bintu bitandukanye ari wavuze yu ari watanze igitekerezo ko ngo abakobwa n'abasore bakwiye gushakana ku myaka 18 biburusapu abandi bati inkwana iveho abandi bati yewe ni byinshi hano wavuze ngo amafaranga ngo yibishingwe ngo barumva ngo yakurwaho n'iki ariko si kwibaza ayo mafaranga yibishingwa kuweho isiko yabari wavuze amafaranga yibishingwa kurweho bafite ibibazo bigiye bitandukanye n'abamenye ariko byagenze neza byagenze neza nyine gusa ndumva naniwe Subanza koga se? Eh ndabanza koga. Reka ngirira muhunga gushyira hamwe. Eh mumbwirire rwose. Beje. Tugira ngo sarumve. Yo mwana nasiga afite gusa. Buriya muhungu rwose yewe. Regisi. Namubwiye ko mu gitondo ndi umwiruka. Beje. Yego bajo. Bite byo. Ndakomeye. Subwo uyu munagwa amage kabiri gatatu ni ntumwitawe ntago buri kumva. Wewe na indi. Cyane agasuzugura. Nari indi kure mabuje na indi kure ntago. Buri kure. Unyumvishe uta niba uri kure. Nyumvishe nyine bibisoro. Icyo titabiye yahuri. Agari byiza kwitabira. Mushyira amazi yo koga. Inde. Bosi. Ese bosi roga amazi ashyushye kuri izuba. Kuri izuba. Birakureba se? Oya ibyo ntabwo ari byiza nawe. Ese amazi ashyushye kuri izuba ajye koga amazi ashyushye. Nakubwiye ngo umaze kwitereka. Ese niba utanamukunda. Umaze kwitereka no guhaga byose. Warenzwe bakuhereza urushyo utahe. Nambaye ni ibere nyine turebera amazi ashyushye yoge koko kuri izuba. Ibyo birakureba bigufasheho. Gaz ukoresha ni yawe amazi uri butake na yawe jya kugeza ubwo bose apfuye na imbwa nande se bose koko ugiye kongwa amazi ashyushye kwa bitekerejeho amazi ashyushye kuri iri zuba gusa ibyo wigira byose uzirikana ibyo nakubwira hari hanze ariko bose uvuga ko Kigali yazamuye ubushyuhe yamaze none si ubwo koko tubyemeza ko niba ufite ubushyuhe ntabwo afite ibintu byo kugirira hirya genda ucane ushyireho amazi yoge niko nawe usigaye ufite ubushyuhe ngari ku bushyo urabona se yabo urashaka kuza kubuzimiriza ku mugore wanjye oya ntabwo ibyo yigeze mbivuga ariko ubushyo ubushyo burumvikana amazi warwana we umutwa afite ufunze se waba uri muzima hanyuma se amazi nyashyire mu munyu cyangwa yashyushye yonyine wama byose wowe woga amazi ari mu munyu wa mwana umutwa ufite nutagabanya ibikoma birimo urasubira iwanyu umwirukana naho ubundi ibi ntago twabigumamo kandi murankubwira turi wa mwana ntashobotse nawe warabimbwiye ariko nanone umuntu aragoragoza madamu ntabwo ibintu byose bibaye kuba ryari sugoragoza ntabwo umuntu yakora ikosa ngo uhite wihutira wihite wirukana
ubanza kugoragoza ukagoragoza byakwanga kwarekereje rero urabona ko amazi yarenze niwe umutera kukumenyera oya ajya kumenyera ntukamumenyereze mu gitondo kare kumumenyereze mu gitondo se yatashya ubwo ubu ngubu oya yikubabaza sheri nihorere nihorere ndamwirukana ndamwirukana ari cyo nari numvise neza boss man ariko kibazo ngiye kubaza kirakeneye mabuja witangira gutekereza ibindi bintu boss urogira ikombe bingiye kwananuka yeah yeah birakureba Sivyo nakubwiye ngo umwana afite icyo nakubwiye nakubwiye mugende ushyushya amazi gende ushyushya amazi gende ushyushya amazi ku bikombe eh munda ryambara kangahe ibyo birakureba okay ayo mazi urayishye uri muri ansuzugura sha ngo nambara kangahe munda ansuzugura sese wamwemenye kangahe nkubwiye ngo mwirukane umuvane hano ngomba kumwirukana byo nakubwiye ko ngende umwirukane iyo ngo mbari mwikorano yawe ya buri munsi buri munsi buri munsi kwezi kugashira ukundi kukaza ejo ndi byara gukora nago wabibonye zikasuzugura Ngwari bara kangahe ngo nguroga ngo ibikombe bingaye ngo kwananutse utavuga ko kwananutse Wo narabikubwiye umuntu arakubwira rimwe kare gato tukajya ariko ariko rekane mukanye umuntu anyiki biriti asigamwe urumogi asigamwe urumogi hano eh wasanga rumwera kugasoze uyi hari nigenza nkumva rurimo ruranuka gutya nkiba ubikora hiki uriya ko nigikamba shaho no kuba kinywa n'urumogi mugira utoya nazamwe ko azazizana hano boss amazi yabonetse wazi kujya muri dushe nacyo ibyo ndi yashyiremo ibyo kandi yahoze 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 eh yahoze rwose nta kibazo ubundi umuntu yigeze kuri uramwihorera ukamurekera ubucucu bwe ukamurekera ubucucu bwe urabumurekera ariko hari ibyo byangiza kandi birenze ariko uzi ko aribwo nkibibona izi nzara uzikoresheje ryari wabimenya se niko eh amafaranga se wakuye Nakuye mba mfite make ya serego nange narakoraga nubwo ntakuru ubu ngubu ariko narakoze. Oya warakoze ariko ntago bibuze ko amafaranga yizi nzara ntago ndimo ndabyumva. Nibyo utari kumva ngo musobanurire. Izi nzara ururwara rumwe rugura ngahe? Ntago ugendera kuri rumwe uragenda akagukorera ukishyurira rimwe. Wishyuye angahe? Ari ngombwa. Byatunganye byose. Eh, byatunganye. Sawa. Muri hano no kurimo aragenda ubu mwana mwiza. Ukomeza kwitwa neza ubu ntago nari kwirukana. Ntakunda ariko. Nta kibazo. Umwana mwiza ibike kari kari ari ukwihinduriza ahubwo yiyoberanya nyina. Kuruta kandi nzana nimba ndi muzingira boss wanjye. Ndiza kugwe ko izo kaya zikeni. Idirekira aho ngaho. Nimabije urumva boss kugira ngo yishime birasaba ko ajya koga gasankote nari mujyaniye. Ndakubwira akazi ko kumushimisha. Nyine birasaba ko baryoza kugira ngo. Nduryoza se. Dura ibyo birakureba. Muri dry cleaner muraza kuntu manda biza. Ikipanga kazi gije. Ye baba wende ye. Ubaye se. Izaba. Ndebera manda ndebera. Iki se? Yambwiye ngaje gushishwa gukondesha amazi none reba. Arantitse. Amazi ko kugiye kuyahoza. Waye rwose haraba reba hano ko amazi arantitse ko bunaho narimo ndakwereka ko se hakwitara amazi. Yewe we niko ariko amoko wapa. Nametanambara uri kumva nta niso Ngamva no twumvikana What jeka nkubwire Umubwire iki Hano mbona nabyihangana n'iminota ibi Ku byonye n'ukuntu ngara n'ahantu uri kugeza ntago biri Urya ngeze hafi no guhemagara nani None twavuganye mu mutwe Reka nkubwire Impamvu ngomba kugeza mu mutwe niko ntagarukira munda no guhemagara nani yani Nangayise. Niyo se nagombishe? Nangaye. Ni 200 bimenye icyo kurya n'icyo kunywa. Ibihumbi? 200. Icyo kurya n'icyo kunywa biriho. Uri muzima cyane aguye umuse. Jesus! Ese akazi kakuzanye hano wakibagiwe. Ibihumbi 200. Naguze nyinshi ariko ni kari wowe uje kundeba. Ibihumbi 100 ngahe? Ibihumbi 200 hari za macyo ariko. Jesus! Ukomeje hano. Ibihumbi bingahe? Ako mafaramu na mwaka basaza mugakiye kuna basore twayaba. Nese wategereje ugasaza nako ubona kugura. Ugereze ubwo nzagura iryari. Njye nda nari ubutoga. Wabonye amafaranga? Ngo twumvikane n'abagabanye ibyo bikabyo byawe. Eh. Nibihe bikabyo? Ufite bitatu byanjyana. I don't want pizza. Wamajwa urande bakuvasa kuri. Sikora hari internet nagakora mbonana. Ikora ndi mu nge. Bingahe? Bitatu. Ngo ngarahe. Njye gukora iki?
Imanuka yarayifanye. Ndewe ushaka umukobwa urukora munsi. Nago ni ndaye. Ndasuka urushuka. Ine winsebya twumvika nago ni ndangiye mita ni gendera. Wamaze. Ni bitatu byangiye bifata mbwiranye gute. Ntayo mfata. 35. You supposed to be a dinner man. Ushaka kishyiraho na 50. Umukobwa ni muzima cyangwa nago uri muzima. Ni wowe utari muzima. Uraza uraza hano ubebesa akako hano uzakabona n'amafaranga ufite. Yese ngo tutari make. Tatu ni make. Umuyedu urumufuno. I'm going to go to the house. Niba udashoboye kugura tambuka. Ako ntambuka. Tambuka ukomeze nahandi hepfo. Nta muntu ugaye umukira ngo ubwire wa mwana wa cyari mutoya. Fata amafaranga wewe. Ndacyari mutoya sanze kuri. Imyaka yawe ndacyari mutoya magana yafataga. Ndacyari mutoya. Fata amafaranga y'undi muntu agwire. Amafaranga arayafataga. Nta yafataga nyine ko yawe. Imyaka yawe nyine. Nase urabona nge nawe dusa. Niba yafataga. Kangwe bitanu, kangwe bitanu, kangwe bitanu. Bitanu ngiye. Bitanu amasegonda. Ufite ikibazo mu. Bitanu amasegonda bari mecho. Amasegonda. Niyo ryaba rimwe. Mvura nkubwire. Ntabyumbwira mu. 5000 byanjye. Nakubwiye ngo uri budafite amafaranga azamuka. Nusuzugure nyine ku 5000 nusuzugure. Ukumbura jya gucira gitano ari soni. Itakaye gaciro soko. Akumuza gaciro k'amafaranga. Soko rimwe k'amafaranga atagaciro. Kangwe bitandatu. Nakubwi ngende ubishyira umugore wawe. Cyoje kureba umucecu repiri. Amacyawe yanyuma nangahe? 150. Akijaho nawe. Hariba kujya no kuba huko. Ku giciro wowe. Gabanya ho gato twumvikane. Nakugabanyirije 150 nakweho ni menshi. Ukwe 150. Nakweho 150. Yonyine. Ukwe cyane ngo ngifite. Wongeye kumuza nagushwanya gusa nagushwanya gusa umva uburyo n'ikindi gihe utaza nzembe nako tsigaye tuzifite nanye mfite nzembe ufite nzembe ufite icyuma nzembe nzende mbe ngutene nshinge urushinge rw'amazi n'unyinishe nonese uri kundeba gutya kandi twabwire ngo ngambe n'abanyiciro nyitubwe ni giciro w'inzamukane nakubwiye igiciro gihe gabanya ho gato ngabanya ho gato iyo gitano nabwo nabwo gitano ari guko mvanye ho senkane ugiza ngaye igiciro ntugiye ngo ni nyine ubwo ugiza ngaye yabarasigaye kwe igicari cya 50 niba utayafite rero komeza mbabwire wa ndaye urumbishye mutwe urumbishye nange mva kugira wa ndaye amazi wa ndaye nange namaze rero rero twumvikane kugiciro si twumvikane uri mu kazi nange ndi mu kazi nange ndi mu kandi kandi ura nankereza abantu bose bano bose bano bose Jesus turanjwigiriza baba wa nikore amagisi ndayamena 7 by'iki twumvikane reka nkubwire rero yego 7 ntago ndamutse kwikipuza ntago ndi nyanya cyangwa intoryo ugenda wongera hijanijana utambuka kugira ayo yanyuma nangahe nini gendera nge nago ndi mugaruka narabikubwiye ayo yanyuma nangahe utabaritse kuko nabura ubira nyine yawe yanyuma sanswe ndya ruko twabonanye amafaranga itonde amafaranga yanjye ngende umukire utaza kumfata n'izindi ngende umukire ngiye kubanje kugura hano faritse imparitse imodoka ngara ibyo urayiparitse none se imodoka ifashe nyine nange nagenda nkayikodesha rafiki yangu nkagenda nk'abandi ba ngende rafiki yawe uri kwishyuza amafaranga ye ni muntu parangu ayo nyine umva sheri tuvugane neza ko nawe ugabanya nyine ibyo kurakara twumvikanye ayo yanyuma nangahe kangubwiye amafaranga yanjye yanyuma yanyuma nanyuma niwe umva utari buyame ukomeze ugende sibyo kumvikana n'umugabo ntago nkunda udukiriya tuba tumeze nkawe akuranyitaga kirabo nagende gatoya 100 urabima ntubima 100 bingahe 100 uyagumyeho uvuga ngo uyagumyeho ubinsakuriza nakubwiye ngo iki 100 niba utabifite komeze ugende 100 bingahe 100 nta meta nambara tugende criminal offense ati side chama urumva nava hano utamaye kimwe cya kabiri ko mwagiye ufite code nimero isanzwe okay kandi washyiraho nayo gukata akunda cyo gukata icyo gukata ariko 100 by'igihugu nyashyireho urashyiraho ntuyashyiraho sawa nta kibazo dekero gukata yo gukata bayangata nange ngukata
Arutoni pasi. Ako kuvuga kubera kunani. Nibyo. Okay, twagiye mwibagiro. Ugiye imbere nyine. Mwibagiro. Ugiye tugende. Mwibagiro ngewe. Ngiye nyine tugende. Ushora kubutanda. Jesus. Umva. Nago ngende bubyemeye. Ese kibazo niki? Nudaca kuri sura yawe ntago ndi bubyemeye. Ubona nakora gute niyo sura yawe isanguka. Wowe ngusekere namba umva ngo nkubwire. Nikindi yimbyo uzaje wishyuza umuntu byuyangana kuno kumubona nase ko kwishyuza nuko ucunaguza gutya ukuntu byanyina usa mu maso none nuko nuburi kureba none yo wambaye ubuso suko umuntu yanakiruka mva mubwire wa mukobwa kuyumbishara byanje nago nago ibyari byo byose nabazi ko batanga deso arangiza bakagenda bake niba udashobora kuba romantike reka tubyihore nge ngundana nawe ndaguhereza senkani ngundana nawe nako dukundana nase waje waje wanje utankunze wanje utankunze ugakira n'ibihumbishara by'umuntu urikumva ibihumbishara nase kuyakorera biravuna wowe Uzimifuka simba nikuri wowe ntukaze gukira nabantu umva ntunsabe guseka ntunsabe kugusekera ntunsabe kukumenya nje simba nawe nakwishyura kugika niki sukundana nange soje kungura utanyishyura waje kunde gutanyishyura ushene kubana ugishimo byanjye nibikeneye nibikeneye kubona ugishimo nibikeneye ngirimbwe ari ugikeneye ngareka twicishe bugufi kicishe bugufi gute kicishe bugufi tuganire twiyimbwe ntuza amafaranga yatu yo kuganira duseka twese agasundo Ndagone sinje ushaka ingore z'amafaranga nyina. Ndagone nyine rero ikintu uri murasa mu. Bagukira mukobwa. Ugakina n'amafaranga. Nose ndi gukina n'amafaranga. Niba uri umuhanga waragiye mu kazi, uri mukuru, injiramo hano vavu. Uri kumva? Ndinjiramo ariko tubanze twumvikana. Twumvikana iki? Eh. Byibura gerageza kuba romantike. Aka ngaka gatoro. Mbe romantike. Sheri. Sho. Nabyo nta kintu byaba bitwaye. Umva izi nki nitoje ni za kiragicoma mwakiye. Zaba zigomba kujya zanyura. Uri kumva? Yenge kugusekera nakwishyura nari soni none seka nkubaze byonye nurumva wanakora bikanarangira utanishije utari no gusaneza mu maso uziko byonye no gusaneza mu maso bifasha nibura nawe n'abantu bashi ndabizi gusaneza mu maso birafasha abo nabandi nakongeza ngiye ntabwo nyine kunyongeza Yesu unyongeza unyongeza ubundi bimbije nyinsa mwiyatanga wanje amafaranga w'umurengera hama hamwe umbone uri kumva Oya nyine injirano shahari kimbyime nyine kwinjira ndinjira banza wumve twumvikana nyine reka twumve nge mbe romantike nakwishyuye byibura mbe yuri sura ho gato tujyane twese turimo turaza nge mbe yuri sura yanjye nakwishyuye nge no kugusekera bwambona gutubanya amenyo yanjye none se byonyine gusa gutyo none ubu nambaye ubusa urumva biri bugende bite uko nsa nambaye ubusa nibyo nakwishyuriye nago nge ndimo ndaza gusana nase nge ndimo ndagushimisha wowe